Banyarwanda banyarwandakazi nongeye kubasuhuza ni Mukashema Claudine kuri radiyo televiziyo yanyu ubumwe. Nkomeje kubasuhuza mbifuriza amahoro aturuka ku Mana. Mumaze kumva indirimbo nziza cyane y'umucuranzi umuhanzi Masabo Nyangezi agira ati ese ko bwije buracya, akanyoni karitse ku mugezi gahora gahungetwa kakibaza niba buri bwire bwakwira kakibaza niba buri buke. Abanyarwanda benshi bageze kuri urwo rugero kuri aho ngaho, bahora bibaza niba buri buke cyangwa niba buri bwire. Ntabwo ari ukubabwira ukundi kundi, ndagira ngo mbabwire ko twebwe muri Gisenyi na Ruhengeri ibyo ngibyo twabitangiye twabibayemo kuva muri 1995 na 1996 na 1997. Biriya nkunda kubivuga mu biganiro byanjye, biriya bakoreye abakangondo twebwe nta masambu tukigira. Nkunda kuvuga ko baduteranyije, abantu bari bafite amasambu yabo barayabatse bahubaka imidugudu ituyemo abantu b'Imasisi, aho nahahoze komine Rubavu. Ubu ngubu komine Rubavu bayimuriye aho twebwe twitaga ku rukiko, uyu munsi bahita ngo ni ku murenge wa Rugerero. Aho bayishyize uyu munsi naho abo ba nyir'amasambu ntabwo bari bagira indishyi. Ibyo ni ukugira ngo mbabwire ko ibi byose bibera mu Rwanda hose. Uturere twinshi byatangiye kera. Biriya twumvise bya Kangondo ni ukubera ko ariho umujurnaliste yatweretse, ariko ahandi mbese babaye ibiti, babaye ibyuma. Iyo bukeye bibaza niba buri bwire, bwakwira bakibaza niba buri buke. None se Banyarwanda tuzaguma gutyo kugeza ryari? Imyaka ko ibaye 30. Abantu b'ibyumba ari gutyo bari bameze, bagera muri Kigali bakavuga bati ni mumfungurire, abandi bose bakabamagana. Bigeraho u Rwanda rwose rusohoka mu nkambi, muzi ibyahabereye, mu kugaruka muzi ukuntu byagenze. None abari mu gihugu bagiye gushira. Dukomeze mu maganya gusa, turire gusa, tumere nk'abana bari kuririra umubyeyi, hanyuma turekeraho. Kera baravugaga ngo nta mugabo utabaza aratabara. Iyo mvuga umugabo ntabwo bivuga umugabo mu Kinyarwanda. Iyo bavuga umugabo bavuga umuntu wese wahagurutse w'intwari. Dukomeze dutabaze abazungu. Harya nabyanditse kuri Facebook. Muri 1992 ubutegetsi bwariho bwitabaje ONU. Ari ONU yari iteye. Hari umuntu ukunda kubivuga ngo u Rwanda rwatewe na ONU ifatanyije na Uganda. Uganda ihita yitanguranira abeshya ngo abasirikare bayicitse, kandi aribo bateye u Rwanda. None dukomeze dutabaze abo bantu aribo bari kugudutera. Mbese uwo turi kuririra niwe urimo kubidukoraho. Nkunda kubwira abantu bari mu Rwanda ngo mwirwaneho. Kuba twebwe twararuvuyemo nuko wenda twagize amahirwe y'ubushobozi bwo kuruvamo, ariko nanone nuko twari twabibonye ko nta kizahinduka. Swate muhunge cyangwa se mwirwaneho, nta yindi shuwa mufite, naho ubundi muzapfa mushire. Ikibabaje nuko havuga umwe bamuyora. Murambabarira. Ikibabaje nuko havuga umwe bamuyora. Rero nimushaka uburyo bake beza babwirana, mutangire nyaboneka bake beza. Ntimutegereze ngo ni benshi ngo bagomba kuba. Ibi nkunda kubivuga. Kwishyira hamwe ntabwo bisaba miliyoni. Mutangire mutegure revolution, nta yindi shuwa. Ahubwo twibaze tuti tuzayikora gute. Aba ariyo etape tugeraho yo kwibaza uburyo bwo kuyikora.
naho revolisiyo yo ni ngombwa, igomba gukorwa byanga bikunze kandi igakorwa n'abanyarwanda ubwabo. Abo mutegereje njyewe ntago mbazi, Uburaya bumazemo imyaka igiye kurenga 15, igiye kugera kuri 20. Rero abazungu mbana nabo ni muhaguruke twirwaneho. Muti mwongere mu binsubizemo, muti wowe uri mu mahanga ntacyo uri kuvuga, ntacyo bimaze, icecekere. Nzavuga kugeza igihe tuzakorera revolisiyo hamwe. Ubundi se ncecetse nabiki? Kuba rero mvuga nuko nabonye ko buriya ari ngombwa, nuko nzi ko hari impamvu ikomeye yo kubabwira nti muhaguruke twirwaneho. Ntago mvuze ngo mwirwaneho mwenyine, twirwaneho nk'abanyarwanda, naho ubundi turashira. Ntimugire ngo ninaha ntibatugeraho. Mpora mbibabwira, natwe dufite menace nyinshi cyane zikomeye cyane, n'abandi bibwira ngo baracecetse nabo bari menace. Nibamara kuturangiza twebwe tuvuga, nabo bazabakurikizaho. Rero nimuze twisuganye bake beza, buri magrupe afite ukuntu yumva ibintu kimwe, narangiza nibiba ngombwa ahure yishyire hamwe, hanyuma dukore revolisiyo. Kandi mbyibutse mu mutuzo. Uti wakora revolisiyo gute mu mutuzo muhagarikiwe n'abantu bafite imbunda? Izo mbunda se nibo bazikora? Aho bazikuye se? Mwageze ngo ubu ngubu ntibameranye nabo nabi, bategereje ko natwe duhaguruka wenda ngo baziduhe? Muhaguruke twirwaneho. Nsigaye mbona mu gihugu cyose ni amarira hose, igitarama, abasaza, abakecuru, i Kigali, Igisenyi ho ntago nkivuga. Abantu basigaye bitwaza ikintu icyo ari cyo cyose bakabica kuva kera, ntago ari ubu ngubu bitangiye. Rero muhaguruke twirwaneho. Mwabonye ukuntu mugira imyuzure, ntihagire umuyobozi n'umwe uza, ahubwo hakaza abasirikare gukoresha inama. Ibyo ni ukubakanga, ntimugakangike. Mwebwe se kuba umusirikare byabananira? Ibirunga byarateye, nta muyobozi n'umwe utambaye amapeti waje. Haje abanyamapeti, Perezida Sofia Kagame ajya kuganira na Tshisekedi, baratambagira bareba imihanda. Hari inzu yanyu nimwe bigeze basana? Hari ikintu na kimwe bigeze babahaho? None uyu munsi ngo agiye kubakira abakongomani. Uyu munsi yiyibagije ibyo yakoreye abakongomani. Abakongomani bo, abanyarwanda nabonaga babaseka ngo ni abantu babure, ngo ntago bazi kwirwanaho, ngo barabasahura ngo maze bakajya kubaka u Rwanda. Ariko ndagira ngo mbabwire ko manifestation zikorwa n'abakongomani ntago zari zaba mu Rwanda. I Goma baramanifesta, bagatwika ibipine, bagahagarika imihanda, kandi babarasheho bakabarasa pe. I Kinshasa baramanifesta. Uyu munsi abakongomani ni mwange biriya bintu bagiye kububakira bivuye mu maraso y'abavandimwe banyu. Abakongomani rero njyewe ndanabazi, niyo bazabareka bakabikora, bazagera aho bagende babitwike. Strategy zabo ndazizi. Ni majirani, ni abaturanyi ndabazi. Mujye mukomeza mwirwaneho. Abakongomani ba hariya Rucuru, Masisi, amakuru yanyu ndayazi, nyakurikiranira hafi. Bariya bose ni Abahutu, babita ngo ni Abahutu. Kari agace ni ak'Abahutu gusa, bavuga Igihutu. Ibyo ndi kuvuga muri kunyumva. Niba mushaka nababwira no mu Giswahili. Mina jua Kiswahili, mina weza basimulia mu Kiswahili, mina weza ongea na nyie mu Kiswahili.
ariko ndabizi neza ko muri kunyumva, ndagira ngo mbivuge mu Kinyarwanda kuko hari Abanyarwanda batumva Igiswahili, kugira ngo babyumvire hamwe. Mwese muzi uwabateye ni Kagame, mumaze gusobanukirwa ko ababateye atari Abanyarwanda. Abo bafatanyije murabazi, ni Bankunda, abantu mwakuranye, abantu mwareranywe, ababamereye nabi murabazi, aba pro Kagame murabazi. Mubahagurukire, ntimutume bakomeza gukora ariya mahano. Legitime defense iremewe, no muri Bibiliya biremewe, no mu mategeko biremewe. Défendez-vous, révoltez-vous, manifestez votre colère. Mukore revolution ni ngombwa. Bariya abateroriste, bariya abajenosideri Kagame ntabwo bazabarebera izuba, ntibazigera bahagarika ubugome. Mwabonye ukuntu babarasheho kuva Kibumba kugera ku mupaka wa Uganda, mugahunga. Bari kugira ngo mutange inzira, mugende mu mapori, mugende mu mashyamba, mujye kwihisha kugira ngo babone uko batambutsa oro byose na diyama bamaze kwiba. Mwabonye ukuntu aho ngaho abasirikare b'Abanyamerika baje, bari kubarinda se uko mwabibonye? Hari Umunyamerika wigeze aza ngo ari kubarinda? MONUSCO yari hehe ejo bundi muhunga? Abo Banyamerika baje ibihumbi n'ibihumbi, nabonye bakiriye Kinshasa iriya quelques mois, hashize amezi makeya. Bari hehe? Bigeze baza kubahumuriza? Baje kujya kwicara Kinshasa? Nimwirwaneho, nitwirwaneho. Mukomeze mutwoherereza amavideo, mukomeze mutwoherereza amakuru, mugerageze gusharisha telefone zanyu, dukomeze tuvugane, muduhereze amakuru, hanyuma turebere hamwe uburyo twakora. Ibyo bababeshya hano ngo turabavuganira ku bazungu, nta bazungu badushyigikiye bahari. Bari kwirebera inyungu zabo, bari kureba uburyo basahura kugira ngo dukomeze tuvugire ku ma ordinateur, kugira ngo dukomeze dukoreshe ibi byose bakura muri Kongo bari gusahura, maze twebwe abakongomane n'Abanyarwanda bakomeze badutangeho ibitambo. Abantu bari mu mahanga rero, bari hano hanze, murekeraho kwirarira mwumvisha abantu ngo mukomeye, ngo hari ikindi muzabagezaho. Mubabwize ukuri, nta kindi dukora. Ukuri aho kuri ni uko tubwira inshuti zacu. Hari abantu dore twakoranye ibiganiro, dushaka amaboko tukumvisha inshuti zacu ukuntu ibintu bimeze, gusa kugira ngo amateka azandikwe, hanyuma igihe nikigera imanza zizacibwe. Ariko twarasize retrace, twarasize twanditse ibintu, twarasize tugaragaje ibintu ku mugaragaro. Ni ibikorwa byiza cyane, ni ibikorwa nanjye nkora, ni ibikorwa nshyigikiye cyane. Ariko kuvuga ngo barajya kureba perezida, ngo barajya kureba ngo ONU, ngo barajya kureba, bariya abantu bose bareba inyungu zabo bwite. Impfu z'abirabura, impfu z'Abanyarwanda, impfu z'Abakongomani, nta kintu na kimwe zibabwiye. Inyungu zabo ni uko imihanda yabo ikomeza kubakwa, ni uko tekinoloji yabo itera imbere, kandi nta handi bayikura uretse hari iwacu muri Afurika, hari iwacu muri Kongo. Hanyuma bagakoresha uruganda rwa oro n'ibindi byose mu Rwanda. Niyo mpamvu tugomba kumenya icyo tugomba gukora, tukabwizanya ukuri, tugakorana ababishoboye, tukareka kubeshyana, tukareka kureba inyungu buri muntu ku giti cye, tukareba inyungu z'Abanyarwanda. Hari umuvandimwe wanyoherereje akavideo ka Lumumba. Ndareba ukuntu nkabasangiza wenda kuri audio, kuko abashyirira hano byananiye. Ariko ndagira ngo mbabwire ko Lumumba yashakaga inyungu z'Abakongomani. Aremera aricwa, yarabizi ko bashobora kumwica.
Thomas Sankara nuko rero twese nitube ba Lumumba, twese nitube ba Thomas Sankara, twese nitube ba Karasira mu Rwanda. Karasira yarabivugaga inshuro nyinshi. Twese nitube ba Cyuma Hasani, maze tureke kureba inyungu zacu bwite, tureke kugira ngo tubanze dusunike iminsi. Banyarwanda, abantu bari mu mahanga ntibababeshye, nta kindi babamarira uretse gusakuza. Cyakoze iyo umuntu avugirije induru ikijura, FPR yubakiye ku bwoba bukomeye cyane. Iyo ibonye bavuze ibintu iri gukora iratitira ikabeshya ibindi. Icyo ngicyo mukimenye, icyo turagikora kandi ntimugire ngo natwe turicaye, ntimugire ngo twageze ino. Barahari bicaye, barahari bageze inaha, bumva ko bashyitse, ariko nta muryango utagira abo ngabo. Abo ngabo nitubihorere, twikomereze ibyo tugomba gukorana. Rero nongere mbisubiremo, nkunda kubivuga, duhaguruke twebwe ubwacu, dushyire hamwe ababishoboye bake beza, tuzatsinda. Twicika intege, ntitubone cyuma bamujyanye ngo ducike intege. Hariho abahagurukijwe ngo na Kizito. Ni byiza cyane ko babonye ko hari umuntu wishwe bagahaguruka, ariko twebwe byatubayeho kuva kera, kuva Byumba igitangira, kuva Ruhengeri igitangira guterwa, kuva u Rwanda rugitangira guterwa, kuva muri 1990. U Rwanda rwahise rugwa mu icuraburindi. Nkunda kubivuga, FPR yaje kurimbura abanyarwanda bose bari mu gihugu. Abo rero bibwira ngo bari muri za minisiteri, ngo bari muri za badepite, ngo bari muri za bacamanza barimo gucira imanza abantu ku maherere. Hari uwarushije Abanyamurenge gufasha Kagame? Uyu munsi bari he? Nihagira umbwira niba hari uwarushije Abanyamurenge. Hari umuvandimwe ukunda kuvuga ku Banyamasisi. Abanyamasisi nibo buzuye hano i Buraya, nibo buzuye Amerika, imiryango yabo. Naho ngaho Kagame yabatagatifurije, arabahemba. Ubu ngubu bakoresha uduhungu twabo tw'imyaka ingahe, nitwo tumurinda, nitwo twica. Nimujya mwumva ngo umuntu bamurashe, abari mu gihugu imbere abarashwe murabizi kundusha. Abanyamasisi, igihe cyanyu namwe gishobora kugera. Abanyamurenge ntabwo bari bazi ko byabagendekera gutya. Mushaka ko imiborogo turimo kurira ubu ngubu namwe bageraho kugira ngo murekere aho gufasha Kagame n'abayoboke be? Banyarwanda, nongeye kubahamagara, kubakangurira ngo nimuhaguruke muve mu miteto, muhaguruke dutegure revolution. Nta yindi solution. Aba bantu ni ibikoko. FPR nta kizi zigeze igera ku Rwanda. Kagame yarabyivugiye inshuro nyinshi. Mwibagirwa vuba. Ni ubwoba koko burimo kubageza ahangaha, bigeze aha, ku buryo mutamenya ko Kagame ari umuteroriste n'ingabo ze n'abamushyigikiye. Ko ari benshi bakunda kugira n'ivuzivuzi bari kumushyigikira. Ni ubwoba yabateye, nta n'ubwo bamushyigikiye no ku mutima. Muhagurutse gatoya mwareba ukuntu aribo babakurikira bwa mbere. Abababaye mwese mwiguma mu bwigunge. Igihe cyarageze kugira ngo, cyararenze kugira ngo twirukane ingoma ngome, tubafate mpiri. Nitubarangiza tubabwire ukuntu, tubumvishe ukuntu ari Abanyarwanda bene wacu, ko bashukwa n'amahanga, barangiza bakagirira bene wabo nabi. Hari umuntu wari urusha Kabarebe na Nyamwasa ubuvandimwe? Ni mwebwe rero Kabarebe azarebera izuba. Ntabwo yababwiye ukuntu biganye, bararaga hamwe. Umuntu wakubereye inshuti mwigana, undi wamunganya nawe ninde? Maze ngo bampora iki, ngo niwe ngo
nakomeza bakorera urebe. Muve mu bwoba murekeraho. Muti Claudine ari kuvugira hariya we naceceke nta kibazo afite, murabikeka niko bimeze, niko mukeka, ariko sibyo. Nanjye naceceka, ariko sinigeze nceceka mu buzima bwanjye hose. Muzabaza abantu bose twabanye mu Bufaransa, abantu b'i Rwanda basuhuje, abantu twabanye muranzi, murabizi, ni mwebwe mwabatemwa. Aho nabaye hose mu Bufaransa baranzi, inaha. None uyu munsi twagize Imana, YouTube yaraje nyivugiyeho. Uwo bizababaza azaza yifunga, wa mugani wa FPR ngo ugiye gufunga ama YouTube. Umuntu ukeka ko yancecekesha uwo ari we wese uburyo yakoresha ubwo ari bwo bwose aribeshya. Ni gutya Imana yandemye, ishobore kuba yarankize. Hari umuvandimwe ukunda kubivuga ngo buri muntu Imana imuremera icyo azamarira abavandimwe be. Nanjye rero nzamagana akarengane, namagana ubwicanyi, namagana ingoma ngome. N'abayishyigikiye bose nzamenya aho bazaba bari hose, nzabamagana mbibereke ko ibyo bari gukora atari byo. Nari ndimo kubashakira video ya Lumumba, ni amagambo gusa turi bwumve. Mwumva uburyo Lumumba yakoze. Avec les autres, on pourrait s'entendre. Et quand je dis on pourrait s'entendre, ça veut dire on peut aussi les racheter. Les leaders congolais de l'époque que les Belges, la presse belge appelait les modérés, ils n'étaient pas si modérés que ça, ils étaient surtout corruptibles. Avec Lumumba, c'était difficile. On avait l'impression qu'on ne pouvait pas lui faire entendre raison, qu'on ne pouvait pas l'acheter, le corrompre, parce qu'il avait son idée, il était assez idéaliste. En ce sens-là, oui, c'était un radical. Même en Belgique, les adversaires de Lumumba ne restent pas inactifs. Comme la commission d'enquête a pu l'établir, des fonds secrets sont envoyés au Congo dès juillet 60 pour déstabiliser le gouvernement Lumumba. Ce qui m'a frappé, c'est la piste de l'argent. C'est de découvrir qu'en 60, la Belgique avait voté un budget spécial qui était tout de même de 7 millions d'euros, ce qui n'était pas rien pour l'époque, qui était un budget spécial pour se concilier les faveurs des leaders congolais de l'époque. Aujourd'hui, je me dis, mais au fond, c'est une leçon qui leur a été enseignée en 60, et ben ils l'ont bien apprise, mais il faut retourner aux sources. Donc cet aspect de fonds secret qui échappait au contrôle parlementaire, qui était destiné à soudoyer les dirigeants congolais de l'époque, c'est quelque chose qu'on ne savait pas, en tout cas moi je ne le savais pas, et qui m'a vraiment fait réfléchir. On nous attaque parce que nous ne voulons plus de suggestions. On nous attaque parce que les membres du gouvernement congolais sont des hommes honnêtes, qui n'acceptent pas la corruption. On a voulu nous acheter. On a voulu m'acheter moi-même, pas des millions. J'ai refusé, je n'accepterai pas un centime pour mon peuple. Et aujourd'hui, le gouvernement belge a mobilisé des fonds pour acheter des mécontents, des ingris à travers le pays, qui jour par jour, dans les journaux, dans les presses, montent une campagne organisée contre le gouvernement, contre la nation. Des évêques abandonnent leur mission d'évangélisation pour s'ingérer dans les affaires de l'État. Murabyiyumviye rero ukuntu ababiligi bashatse kugura Lumumba, we ubwe akabyivugira ati nta kiguzi bashobora kungura. Bashaka kugura abadirija, abayobozi bari ku butegetsi muri icyo gihe, abamekonta, abantu bari bashakaga gukura ubwo butegetsi bubi. Bashaka kugura les hommes honnêtes. Ababiligi ubwabo bagafata amafaranga menshi cyane bakayamobiliza kugira ngo bahereze ubutegetsi buriho cyangwa se abantu bari muri opposition bashaka gukuraho ubwo butegetsi bw'ababiligi. Muzi ukuntu ababiligi bahemukiye abakongomani mu mateka yabo, ariko Lumumba yarabyanze bageraho bamwica.
rero uyu munsi murebe ukuntu bari gukoresha Tshisekedi, ukuntu babanje kumwanga akijyaho. None uyu munsi Amerika, murazi ukuntu haherutse kujyayo Charles Michel, akajyayo we hamwe na Macron, avuyeyo hajyayo Amerika yoherezayo ingabo. Ibyo byose ni ukumugura, ariko yarabyemeye malheureusement. Murebe ibintu biri kubera Ituri, akagenda akajya Ituri akabumvisha ko ngo MONUSCO ngo ariyo izabarinda. Murebe uburyo ejo bundi twiboneye ibintu biri kubayo. Uyu munsi barimo kwirirwa bahereza ibikombe Dr Mukwege, bakamwakira, bakagira bate. Ibyo byose ni ugushaka gukorompa kugira ngo bakomeze bibe, yibaye bibaga batica, bakomeze batera abana b'abakongomani agahinda. Ahangaha ndi kuvuga ngo abakongomani, ariko ni abakongomani bahariya muri Kivu, ni abavandimwe bacu, ni inshuti zacu. Ibyo bari gukorera hariya muri Kivu ni ukugira ngo babizana mu Rwanda, baragenda bakiba. Mu Rwanda niho hari inganda zose z'amabuye y'agaciro ava muri Kongo. Kugira ngo ayo mabuye y'agaciro rero bayakusanye neza, bayakoreshe neza, nanone abanyarwanda tugomba gupfa. Abakongomani ba Rucuru, Masisi, muze twishyire hamwe bavandimwe. Twaraturanye, twarasangiraga, muri inshuti, muri abavandimwe. Muze dukomeze twishyire hamwe. Ubutaha nza gukora ikiganiro mu Giswahili, ariko ndabizi neza ko mwumva Ikinyarwanda. Rero mwabonye ejo bundi ukuntu Bukavu bimeze. Biriya byose biyenza kuri Bukavu ni ukugira ngo bashobore kwataka Uburundi. Ese abanyarwanda n'abarundi mushyize hamwe kugira ngo dukomeze duhashye abicanyi bakomeje kutwataka no kutugirira nabi? Gushyira hamwe, nongere mbisubiremo, ntago ari ugukusanya, ntago ari ukuba muri za rukusanya twifatanya n'abagome n'abagambanyi n'abareba inyungu zabo bwite. Oya, n'abafite icyerekezo kimwe, intumbero imwe, nk'uko abarundi babivuga. Bababajwe n'ibiri kutubaho. Mwabyiyumviye uko Lumumba yabyanze. Twese nitube ba Lumumba. Mu Rwanda dufite ba Lumumba benshi twareberaho, banze kureba inyungu zabo, hanyuma bagaharanira uburenganzira, bagaharanira ikiremwa muntu nyarwanda, bagaharanira kugaragaza akababaro abanyarwanda bafite bagezeho, kugira ngo abanyarwanda biyumvishe icyo bagomba gukora. Icyo bagomba gukora nta kindi, ni revolution. Mushyireho like kuri iki kiganiro kugira ngo ndebe niba mwagikunze, mucyoherereza abantu benshi bashoboka, maze dutangire twiyoruganize uburyo tugiye gukora revolution. Bruce harajyaho like nyinshi, niho ndabibona ko koko mwemeye ko dutangira revolution, ko yaranatangiye deja, ko tuyikomeza. Bacyuma barayitangije, bakarasira barayitangije, Idamange yarayitangije. Ntago nibuza ikindi musigaje kumva. Idamange amazemo amezi angahe? Umwaka ugiye gushira. Yasize ayitangije, tuyikomeze, twisuganye buhoro buhoro, ariko avec determination. Tubikorana umujinya mwinshi mwiza, mwinshi cyane, ariko kandi mwiza. Twirinde kugira umuntu n'umwe duhohotera, ariko mwibuke ko legitime defense ari ngombwa, aricyo kivuga revolution. Kwirwanaho ni ngombwa, niyo mpamvu tugomba gukora revolution. Muri video zanjye zitaha tuzaganira, nkurikije uburyo mwashyizeho like, nibyo bizanyereka ko mushaka kuko ko dukora revolution, ko tuyikomeza, hanyuma turebe uburyo tugiye kuyikoramo. Murakoze, mukomeze, mbifurije gukomeza guharanira amahoro. Amahoro tuzayageraho, amahoro ni ngombwa. Murakoze, murakarama.